nasanze bakinye meze neza nasanze nta n'imvune dufite umwuka ari mwiza kugira ngo dusigaje umusibejo wa gatanu ariko tutanahaguruka tuvuye mu gisenyi nibaza yuko match ya mbere niyo match igomba kuduha morale iri hejuru ari nacyo nasabye abakinnyi ari mu rwego rwa tekinike taktiki kugira ngo nibaza yuko byose ni ukubigaragaza kwa gatandatu ubutumwa n'abakozi b'ikipe ya Kiyovu kuko ubwo abenshi batemeye kuza bagomba kutuba inyuma kuko ari abakinnyi twarabaganirije ko abakunzi ba Kiyovu banyotewe kubona intsinzi nyinshi zigiye zikurikiye bitewe n'amacu uburyo tugiye kuzikinamo nibaza yuko icyo nababwira ni ukutuba inyuma kandi byose birashoboka.